ndaita jengwa na nani vijana. Kigali itajengwa na nani vijana. Kigali itajengwa na sisi wenyewe. Utare itajengwa na nani vijana. Utare itajengwa na sisi wenyewe. Kisenyi itajengwa na nani vijana. Kisenyi itajengwa na sisi wenyewe. Twafatanije muri cyo gihe cyo kwibohora rugamba rw'amasasu n'ibindi bikorwa byose byabaye icyo gihe byari binagoranye ndetse uko twafatanije abaturage n'ingabo z'igihugu niko twifuza gufatanya urugamba rw'ubukungu rw'imibereho myiza rw'umutekano. Ibyo ntabwo twabigeraho ingabo z'igihugu bashinzwe umutekano uburyo bw'umwihariko tudafatanije n'abaturage. Ubone bwo butumwa bwa mbere bw'uyu munsi. Ntabwo intambwe yindi iterwa tujya imbere iteka igomba kuba kwa ruko leta yagombye kongera guha inka uwo yayihaye ubushize ngo yongere imuhingire umurima yamuhingiye ubushize. Oya, icyo bivuze leta mu bikorwa by'ubufatanye yaguhaye aho uhera nawe ngo wiyubake. Umwana w'umunyarwanda wakuze wize akagira icyo akora akwiriye kwibuka ababyeyi be abavandimwe be. Ariko niyo utabibukira ko bana kubyaye wabibukira ko iriya mfashanyo wabonye yavuye muri leta yagufashije kwiga ukagira icyo bigezaho ari nabo ubikesha kuko leta yari izi abo babyeyi. Abo babyeyi ndetse hari ibindi bakoze byatumye leta ibona bya bindi yahereyeho ishobora gufasha umwana ngo ajye kwiga. Turagerageza ko dushoboye amavuriro amashuri guha abantu amazi amashanyarazi rwose ndetse mujye mubitwishyuza niba bitarabageraho mujye mwumva ko mufite uburenganzira bwo kubitwishyuza ngo ariko hano runaka twumva ko amashanyarazi yageze ahandi twebwe azatugeraho ryari ni uburenganzira bwanyu wo kubitwishyuza. Abatuye ku mipaka rero hari ikintu kimaze iminsi numva mudufashe ariko cyane cyane inzego ziri hano z'ubuyobozi. Hari abana bambwiye ngo abana basiga amashuri bakambuka imipaka ngo bagiye gushaka serivisi zijyanye n'iby'ubuzima kwivuza cyangwa
ibintu bitandukanye abana bato b'amashuri ya primaire nabasezeranya ko tugiye gukora ibishoboka byose izo mpamvu zikoreshwa zituma abantu bajya kwambuka imipaka bakajya ibintu bibiri kimwe baza gukora ibishoboka byose kugira ngo ibyo bajya kwambuka bashakisha hakurya y'imipaka babibone hafi yaho batuye yabo iyo ni inshingano ya mbere dufite kandi nkuko nanabivuze aho bitari mujye mubitwishyuza tumenye impamvu bidahari warangaye ninde nidusanga nta warangaye kandi dusanga bihari ubwo tumenya ngo ukikwambutsa ni ikindi ariko muri ibyo bindi harimo n'ikibazo nacyo dukwiriye kurinda abana bacu ngira ngo muzi ko kandi biri hafi ku isi hose ariko na hano byagiye bihagera abo bana bazajya bagenda bitwa ngo bagiye kwivuza ubategereze ubabure ntibagarukire ariho icuruza ry'abana n'abakuru barabacuruza inzego za polisi y'igihugu hano iwacu mu Rwanda birirwa bafata abantu cyangwa bagarura abantu bageze mu Bushinwa bageze hehe batwawe batyo gucuruzwa rimwe bakabashuka cyangwa se bakagenda babihisemo bagerayo bakagira ibibazo ugasanga barashakisha za ambasade zacu aho ziri ngo babwire ko rwose yagize ibyago yagize atya kwisanga mu Bushinwa ariko ntafite n'amazi yo kunywa ntafite ibyo bamusezeranije bamutwariye nuko ugasanga byaduhenze cyangwa se abantu barashakisha uburyo bwose bwo kugira ngo bagaruke iyi ni inshuro ya 2024 hari byinshi bimaze gukorwa hari byinshi bikidutegereje kugira ngo bikorwe ariko icyo navuga ni uko tumaze gutera intambwe nini ndetse ubushobozi buragenda bwiyongera niko ibitarakorwa tugenda tugira uburyo bwo gushobora kuba twabikora